Ngiye kuyibika uze kubwira tica ko ni njye buyifite. Tica nuya kandi namubwiye ko ndi bumugarurire padi n'ukuri mbabaye. Nitsangariye ubwo arazana n'ibimenyetso bigaragaza ko ari. Nigiye. Niye n'ukuri padi ntubizi ko ntajya mbeshya. Urugiye guhamagara nde? Mama wanjye. Mo. Sinakubwiye se hano narahiye. Ese warahiye hano urateka? Nyine. Kera ndi umwana narahiye none n'umvu yongeye irandya. Nyine hariye. Gutya. Narahikira none kuko nari hazima oya nase warahiye naho warahiye aho nga nyine aho warahiye a na kaheri kaje ho padi ndebe yesuwe sinakikido do singa kase buretse twanda tuvugane tanyibageze bya telefone twanda tuvugane bya telefone banza ufunge neza iyo shati niyatica twavugane ese padi shati ni funga shati Nini ngo mfungira basi mfungira sinjya gufungura Nini ibitensu birangora kubifunga Kanje ndamuvira ndirandire Okay Nini nari narangiza kumuvugisha ndashyira tica nguremo password nongere mamagari ntagari yanjye Ona tarimo ni foto. Nyine uwo ni murumuna wa tica ntaga ni ngewe. Yambwiye ngo nsana murumuna we. Ese uyu ni murumuna wa tica cyangwa Oya, tica yarambwiye impamvu nankunda kandi na telefone nuko nsana murumuna we. Aha, nangiye kugukeka. Oya. Gute? Nyine. Gute tica adafite mi foto yiwe agashyiramo ya murumuna. Ngo nuko akunda murumuna we cyane. Ntabwo bavandimwe b'abahungu bajya bakundana kugera ku rwego rw'ugushyiramo. Nyine.
urwo rwego nyine none se tica basi mbabarira eh nawe numva kuri kuno no kuvugishwa nyine urabona nuko iyo telefone ari ya tica unyambura icyubahiro cyanjye nka padiri ujya kongera tica nyine nuko nyine telefone ari ya tica nuko nagazongera kuniza padi mbabarira ubugimbi tica genda umubwire ko ari njye uyifite Nese ubwo urumva zongera kuniza kandi uko utajya udutiza telefone ushaka ko tuvugira tuvuga ibyo tuvuga tubivuga turi muri office yawe None se undi nicyo rugiye kumubwira kintu kumubwira ko urwaye Ibyo hari n'ibindi nshaka kumubwira Nyine pa bijyanye n'iki ntakumva mu matwi yanjye byaba bibi Nyine urabona hari padi no kuri mbabarira Okay ngo cyara tuvugane neza bice ho ngaho Na kibazo baza padi hano ari kuri Nimico yawe. Padire bahana. Yo mico yawe, yo mico yawe. Wewe na duwaye moza mwicara hangaha amasaha yo kwiga. Hadi se ugambere babayo. Oya, cyagihe nari narwaye nanone. Noneho duwaye no yo muganga se. Oya, nuko tabwiani matrice. Nuko ari we kenshi ubundi hafi. Tabwiani matrice ukabwira duwaye. Ani matrice ari undi mwana afite warwaye na nimba yarwaye biki. Ako nyine. Paduswa nusa ari kunjya na aha ngaha. Ngo rero nkubwire. Nongera gukubona n'umunsi no muri iyi. Masaha yo kwiga nkabona waje kwicara aha ngaha. Kuko duwaye nayo mwihoreye ariko ndaza kongera murebe abimbire neza ayega umutindo bo yanaje ariko padi ariko ku telefone yo nawe ndi buguye padi ugende wohereze padi nuko ni nese ubu ndabwira ngo ukitica ugende ubwire tica azayinyiyati padi nawe ntabwo uri kunyumva tica yayintije arangura mvugisha iminota itanu nje noneho nkuye na duwaye hano turicara shinzi itanu noneho nta nubwo njye mwishyiriye ni wowe ubusazongera kuntiza Rega ikibazo padi wowe ntabwo ujya wemera ko tuvugira hanze ngo nituvuge turi imbere yawe ubyumve none si ubu padi turi kuvugisha ababyeyi bacu n'ibijyanye n'imihango nabyo ni ngombwa kubyumva iki imihango imihango genda genda mbere akira telefone kiramukira ariko reka nguhorere shikwishye